56, Arsenal ifite amanota 58. Arsenal yari ifite match ku munsi w'ejo, North London Derby ikomeye, bagomba gukina n'ikipe ya Tottenham Hotspur. Match abantu baribazaga bati Arsenal nyuma yo kunanirwa kwikura imbere ya Wolves biraza kugenda gute, ese ntiribuze kongera gusiga amanota nzira. Arsenal yaje kugaragaza imbaraga zikomeye cyane muri uyu mukino, bawutsinda avec manière, niko abafaransa bavuga, ibitego 4-1. Eberechi Eze arongera arigaragaza muri uyu mukino, n'ubundi kuva yakwinjira mu ikipe ya Arsenal niyo kipe ya Tottenham Hotspur niyo yatangiye atsinda, nimugoroba yongeye ayirasamo ibitego 2, ndetse no bita Victor Gyökeres nayo watsinzemo ibitego 2, birangira ikipe ya Arsenal itsinze Tottenham Hotspur ibitego 4-1. Abagabo bombi baraha, ndagira ngo tuganire kuri ikipe ya Arsenal. Hari ibintu nyuma ya match ya Wolves habaye ibintu byinshi cyane Iber, guturuka muri dressing room ikipe ya Arsenal kujya kwa pandit basesengura imikino, kugera mu bafana ba Arsenal, abantu bose bari batangiye gushidikanya kuri ikipe y'Londres, bavuga bati biragaragara ko ifite inconsistency ikomeye, bizanagorana ko yatwara igikombe cya championnat. Icyo kintu, iyo langage yaba yahindutse kuri uyu mugoroba nyuma yo kwiyempoza kuri Tottenham Hotspur bayitsinda ibitego 4-1. Reka twinjire muri analyse y'umukino duhereye muri line up wa mugani wa Kidarapo, noneho twinjire turebe niba hari icyo biri buze guhindura mu mitekerereze no mu mikorere y'ikipe ya Arsenal mu minsi iri imbere. Nibyo wari umukino ukomeye cyane nkuko bivuga rwose, yari yabayeho cyo twakwita nka chat cyangwa se kuganira hagati y'abakinnyi kuri ikipe ya Arsenal. Nabonye Declan Rice ro bitangaza avuga ati habaye kuganira rwose, turikibuka tureba ibiri imbere. Umutoza Mikel Arteta aravuga ati rwose nta gitutu turi kuko turamutse dusoje turi aba kabiri, avuga ati ntabwo byaba ari ibintu bibi, ariko dukora kugira ngo nyine avane iyo pressure ku bakinnyi be bakine batuje rwose, cyane ko ari no mu bimwe mu byabagoraga muri iyi mikino 7 yarishize, bafitemo amanota 10 yonyine, baratakaje amanota 11, byari byabagoye. Hanyuma rero nimugoroba bari ku kibuga cya Tottenham Hotspur Stadium, rwose kuri stade wavuga yagombaga kubagora, ni derby y'amakipe aturanye mu majyaruguru ya Londres. Umutoza Mikel Arteta rero mwizamu yari yashyizemo David Raya, uyu munya Espagne ne muzamu wa mbere afite. Hanyuma kuri kabiri ashyira uyu muhorandi witwa Yurani Timba, mu gihe kandi mu mutima w'aba myugariro harimo Gabriel Magalhaes afatanya na William Saliba, partnership nze cyane kugeza ubu ngubu ku mugabane w'Uburayi. Kuri gatatu ariko akoresha Piero Hincapié, uyu musore w'umunya Equateur, akaba rwose ari we uri kwakira muri iyi minsi Karafiori kubera ko ntabwo ameze neza. Mu kibuga hagati rero Martin Zubimendi yari ari kumwe na Declan Rice, mu gihe imbere yabo yari yazanye Eberechi Eze, aba noneho aramutangiza ku 10 inyuma yaba rutayizamu. Uruhande rumwe yashyize Bukayo Saka akina kuri ku ruhande rw'iburyo imbere, mu gihe Leandro Trossard yakinaga ku ruhande rw'ibumoso imbere, batakisha Victor Gyökeres yari mwataka rwose bafite. Hanyuma kandi ikipe ya Tottenham n'umutoza mushya witwa Igor Tudor, uyu mutoza wanyuze amakipe nka za Marseille ndetse na za Juventus, yari yashyizemo rero Vicario mwizamu, mu gihe yakoresheje defense ya batatu cyane ko n'undi ari yasanzwe akina, irimo Mikel van der Ven, irimo Draxler ndetse na Yo Parinya. Uyu Parinya n'umunya Portugal ukina mu kibuga hagati, ariko noneho yari yamuzanye inyuma kubera ibibazo bafite by'imvune. Mu gihe kandi hagati yari yashyizemo abakinnyi benshi barimo Pape Matar Sarr, Yves Bissouma ndetse na Conor Gallagher, mukinnyi mushya bazanye bavana muri Atletico. Mu gihe Gray yakinaga uruhande rw'iburyo, Jesse Spence agakina ibumoso, Randall Kuromuwani ndetse na Xavi Simon zibashaka ibitego, yatakishije aba bataka babiri. Urumva ko akinaga 3-5-2 system umuntu yavuga ko itamuhiriye. System uvuga ko itamuhiriye. Hari umugabo witwa Gary Neville, maze igihe none ari umupandit, yakiniye muri Manchester United, abantu baramuzi. Rugaju yagize ati iyi resulta mu Cyongereza, this lizard is just what Mikel Arteta would have wanted to quieten down the noise after those last few results. Yashaka kuvuga ngo iyi ni intsinzi Mikel Arteta yarakeneye kugira ngo acecekeshe amajwi ya critique zari zimuriho nyuma ya resulta zitari nziza z'imikino yari herutse. N'umukino nkuko Declan Rice yabitangaje, binjiyemo hari ibiganiro byabaye.
Rugaju ukurikije performance y'uyu mugoroba kuri Arsenal gutsinda ibitego 4-1 muri derby. Nabonye Mikel Arteta yanamaze kuba umutoza ufite amanota menshi cyane muri za derby, yamaze guca kuri ba Jose Mourinho. Bivuze iki mu buryo bw'imitekerereze n'imikorere ya Arsenal? Bifite icyo bivuze kubera yuko icyambere byabafashije nuko mu buryo bw'imibare baciye kuri Man City amanota 6 nubwo Man City gifite ikirarane. Icyo ni icyambere. Arsenal irabara imikino 10 isigaje kuko imaze gukina 28, Man City irabara 11 isigaje. Urubuza 6 na 5 na 56 kuri 61 nibyo. Na 5 nibyo. Mu gihe rero Man City gifite ikirarane birumvikana ko igitsinze yahitaba 2. Hanyuma ibyo kuganira rero biraza muri ubu buryo. Icyambere kuri Arsenal yaranganyije match ebyiri zishize zashoboraga kuba match yatsinda. Turavuga match ya Brentford ndetse na match ya Wolves. Mu by'ukuri match Arteta yavuze ati nyuma y'iyi match yavuze ngo batekerezaga yuko ari nk'ijuru baguyeho cyangwa se ari nko kurangira kw'isi kuri bo banganya n'ikipe ya nyuma ya Wolves, atari ko none bakareba uburyo batsinzwe igitego mu by'ukuri mu minota ya nyuma mu buryo budasobanutse, ariko birangira bavuze bati none turabigenza dute, tubireke gutyo bigende gutyo. Baravuga batoya turacyafite ibyo kurwanira, reka twinjire tugire icyo dukora. So kuri Tottenham harimo utuntu dutatu. Icyambere, Tottenham muri derby barayibasha n'ubusanzwe. Icyo ni icyambere. Icya kabiri, hari impamvu Tottenham ihagaze nabo ko ihagaze nyine, kuko uyu munsi wa none tuvuga Tottenham ni ikipe ihagaze ku mwanya wa 16 n'amanota 29. Tottenham ni ikipe irwana no kutamanuka mu cyiciro cya kabiri. Ange Postecoglou wayitoje niwe wasobanuye Tottenham yari yaravuze ngo Tottenham uzayibona yubatse stade nziza, izaba ifite complexe sportif nziza, ariko ikintu cyitwa projet y'umupira ntayo bafite, nta nubwo bari hafi yayo. Ngira ngo wa mugani biragaragaza nyine iyo poor performance ko nk'ubu bararusha ikipe ya West Ham. Yego, West Ham ni 18 barayirusha amanota 4, amanota ya 18 barusha amanota 4. Wangoro bivuze ngo baramutse batsinzwe match imwe bakanganya indi, izi za West Ham ziri gukora neza zayicaho. Wari marasobanura rero ububi bwa Tottenham Hotspur. Ububi bwa Tottenham buhera muri sloga yayo irimo gukabya cyane, ariko byajya mu bikorwa ugasanga nta kirimo. Sloga yayo murabizi yuko amasloga menshi muzasoma ya kera yanditse mu biratini. Impamvu yanditse mu kiratini nuko aya makipe yashinzwe nko mu myaka nk'ijana ishize ku mugabane w'Uburayi bari mu gihe ikiratini cyasaga n'ikiri gukoreshwa kiri gusa n'igikendera. Basigaye bayita langue morte cyangwa se ururimi wenda rwapfuye rutagikoreshwa cyane, rusigaye muri kiliziya n'ahandi hakeya nyine, ariko ubundi mu by'ukuri mbere rwarakoreshwaga kuko nabo bagiraga abimigra benshi, abana bakava Suisse bagiye kwiga England, abandi bakava England bagiye kwiga France. Baravuga bati nihe twahuza ururimi rumwe tuzajya twigishamo abantu baje mu makaminuza atandukanye bahitamo ikiratini. So nari imbere yaho rero nkwereka origine y'impamvu ubona ayo bayita nk'amaki ni nk'amamoto nk'amagambo abantu baba bagenderaho. Irya Tottenham riravuga ngo ako buriya slogan Kinyarwanda cyiza ni iriya jambo umuntu yakoresha. Slogan nk'ikivuga urumva rero urumva habe ikintu bita hari moto, hari slogan, bita moto, akaba vision, akaba mission. Kinyarwanda byose barangira byiswe intego. Reka tubyite ni nk'ibyo ngibyo, ni intego bihaye. Tottenham iravuga ngo audere este facere, bivuga ngo today is to do. Utinyuka ariko gukora. Atuba bitinyutse gusa, atuba wabikoze. Tottenham nayo bivuga ati uyu mwaka n'umwaka w'igikombe. Yabitinyutse wumva yabikoze. Kuri mu bigaragara wapi kabisa. Niyo mpamvu iri habigire nkuko Ibera yaramaze kubisobanura, wabirebera kuri result ifite. Ariko iyo ngingo yo kubanza kuvuga uburyo Tottenham idakomeye ntibikuraho nanone ubwiza bw'Arsenal yagaragaje muri iri joro. Twigiyemo ibintu biri kuri Arsenal, turavuga ingingo 3 gusa kugira ngo tujye ku bindi. Ikintu cya mbere Arteta yemeye yuko noneho kera kabaye Eberechize agomba gukoreshwa. Yavuze ngo kuba tsinze Tottenham ibitego 5 muri match ebyiri, bwa mbere yatsinze 3 yayitsinze 2,
ngo ahari noneho bitweretse ko dutangiye kubona uburyo bwo kumukoresha muri iyi mikino isigaye. In other words, impamvu atagiye amuha umwanya uhagije mu gihe cyashize probably ntiyabonaga ubushobozi bwe cyangwa se uburyo yamubyaza umusaruro. Ubu ngubu yabibonye. Muribuka ko yabaye criticized gukina ahengetse Bukayo Saka muri match iheruka, akamukinisha ku 10, abantu bakamubaza bati byagenze gute kugira ngo Eberechi Eze yicara asanzwe ari we number 10, iyo position ayikina neza cyane, ndetse na capitaine Odegaard. Bivuga ngo icyo ni kimwe mu byo yakosoye cyane. Icya kabiri, Eberechi taramuvaho yakoze imibare myiza kuko uretse Robert Pires ndetse na Emmanuel Adebayor bafite ibitego byinshi muri North London Derby. Pires afite 7, Adebayor 6. Eberechi afite 5, anganya na Thierry ndetse na Robin van Persie. Kuko ni top scorer wa 3 muri North London Derby mu mikino 2 akinnye. Abikoze mu mikino 2 kandi ababikoze muri match nyinshi. Ni umwe mu bakinnyi bitwara neza, nabonye no mu bakinnyi bagiye batsinda ikipe ibitego byibura byinshi muri match imwe muri sezo imwe, harimo Thierry, hakaba Adebayor na Eberechi araza ku mwanya wa 3 babasha gutsinda ikipe imwe ibitego byinshi muri match ebyiri baba bahuye muri sezo. Kuko afite 5, Adebayor na Thierry bageze gukora 6, Thierry na Adebayor bagiye batsinda 6 ariko batabitsinda za Tottenham. Ubwo sindi bajya gucekinga ngo babitsinze bande. Twikomereze. Tukiri kuri yongeye gwa kabiri mu bakinnyi Arsenal yongeye kubona bazima ni rutayizamu wayo. Rutayizamu Victor, hari ikintu abantu bajya bavuga ngo rutayizamu ngo wacu ngo si bwiza mu gutsinda, ariko ngo ni bwiza mu kugonga. Kristo ababwiye ngo rugota ku musaraba ngo afasha abandi ngo pastor wacu si bwiza mu kubwiriza cyangwa mu gufasha abantu kuva mu byaha. Ati cyo kora pastor wacu ni bwiza mu kwicaza abakristo. Nese abaye mu diakoni kandi ese ni gutubwira yuko umwataka datsinda ngo umwataka aragonga. Agonga nde agiye muri karite attributes ziza z'umwataka kugonga bivugwa. Uzuva no mu Rwanda yabivuga ngo twazanye cyataka cy'igisuka ngo kirengamira ngo kirabagonga ngo bande bakabona aho bakinira. Jamais ntago bibaho. Umwataka n'ugutsinda, iyo niyo kalite ya mbere, ahubwo umwigisha uburyo bwo gukina kugira ngo atsinde. Ni iki rero cyagaragaye bw'ijoro ryakeye. Umwataka wa Arsenal yahagaze neza bitandukanye n'uko yajyaga ahagarara mu zindi match. Guhagarara mvuga ni iki? Hari ikintu yajyaga akora cyo kugenda iberi ugasanga yagiye kwitsindagira ku mubiri w'umudefanseri, aho kugira ngo yidetashe cyangwa se ipositione itandukanyije n'umudefanseri, ahubwo ugasanga yagiye ajya ku mubiri w'umudefanseri neza. Noneho wajya kumuha n'umupira ugasanga ari muri duel buri kanya, ari mu fizike baragundagurana n'abadefanseri. Kubera iki? Yagiye arabasanga. This time nakoze positioning, uburyo yahagararaga mu buryo ubumuha freedom ku buryo nta mudefanseri n'umwe bari kumwe wavuga ngo aramumakinze. Icyo cyo gukora off back ubwakekora ku badefanseri byabya ibitego 2. Igitego cya mbere iki gitego yatsinze passe nziza cyane, navuga ngo y'ubwenge cyane ya Timba wacunze Bukayo yirutse nk'ujya guheza uruhande. None abona ubwenge bw'abadefanseri ba Tottenham bose buri kureba kuri Bukayo Saka, wakugira ngo ayipase ahandi mu nguni Bukayo akunda kubari ahita yigarura hagati mu kibuga inyuma ya box. Niyo rutayizamu yarahagaze yakoze control rimwe ahita frapa. Shot ryiza cyane, kimwe mu bitego byiza kabisa. So iki ni ikintu cyiza twabajye kuri rutayizamu. Igitego cya kabiri kapiteni yafashe umupira Martin Odegaard, icyo yakoze yagiye hagati y'abadefanseri 2. Ntabwo yigeze avuga ngo giye kuri iberi cyangwa kuri kwizigira ngo agengamire cyangwa bwegamire. Oya, yiposition rya hagati yabo yabaye nk'ujya hagati yabo ariko arabitaza kugira ngo abone baro. Uwaje bwegera icyo yakoze kuko afite imbaraga z'umubiri abanje aramuproteja no kuboko n'ukuguru kw'imoso, barayigarura mu buryo arongera arayishota fa post bwa yaregereye box atsinda ikindi gitego. Ndavuga yuko nongeye kubona at least ubusatirizi bwa Arsenal bukora nyine abantu baguzwe, abantu bavuga ngo aba bantu bazongera iki muri Arsenal. Abo 2 byashimishije abantu. Abe rutayizamu yatsinze ibitego byiza by'abataka, abe na Eberechi yashimishije abantu, yagize match nziza cyane. Tuvuye aho ngaho rero, ingingo ya 3 yo kwishimira kuri Arsenal
iyi mace iyikoraho ikosa sintekereza yuko bari buzagira imbaraga zihaguruka bakajya gukina na Chelsea ku kibuga cyabo nubwo bazayakira batari muri morale. Wabonye n'uburyo baserebuye nyuma ya match, psychologically ni preparation nziza cyane. Pep Guardiola niwe wavuze muri press conference ati abakinnyi ba nyuma iminsi 3 ya konji, ubwo ni ku cyumweru kuko nta match barafite kwa mbere no kwa kabiri, bagende banywa amakokuteri bashaka avuga n'amazina yayo. Aravuga ati ewana bamere neza, atariko tuzakora imyitozo iminsi 3 twitegura match ya Leeds. Uyu Arsenal wenda tuvuge ko ari bubaho umunsi umwe da uko bafite Chelsea, ariko uwo munsi barajya mu rugo kureba imiryango yabo, kwishima byibura bajyanye iyo morale. Bivuga ngo preparation ya match ya Chelsea izabasanga psychologically bwabwo bwa Man City bahumekera mu bitugu, izaba yakirye mbere yabo kwa gatandatu probably yarasherizi hasigayemo 2, byibura bazajya gukina bavuga bati pe importe dushoboye gutsinda Chelsea, natwe uko Man City duteze Chelsea natwe tuzayitega Chelsea kuko Man City iracyafitanye match na Chelsea. Yego urumva ukuntu biryoshye cyane, natwe tuzayitega Chelsea. Bazabavuga ngo it's okay nubwo yatsinze Leeds, nidutsinda Chelsea natwe tuzayitega Chelsea mbere yo kwihurira nayo ku itariki 10 Chelsea yakoze nabi, yatsinzwe yanganyije na Burnley. Yakoze nabi nayo irababaye cyane, irashaka amanota. Bibutsa yuko ku itariki 10 z'ukwa kane 18 z'ukwa kane ni umunsi mu mupira w'amaguru mu Bwongereza muzicara mukavuga muti ibintu biteye ubwoba. Uzi ko uwo munsi Man izakina na Chelsea, Arsenal igakina na Man City, Man na Chelsea zirwanira Big 4, Arsenal na Man City zirwanira igikombe. Niba bikibara neza tariki 18 z'ukwa kane ni D-Day, ni umunsi wahanuwe kabisa, azaba ibintu bitigeze bibaho. Bamwe bazarara barira bati tubuze Big 4, abandi bazarara barira bati tubuze igikombe. Anyway, tukiri aho rero kuri Arsenal psychologically byabafashije, so ndavuga yuko mu by'ukuri bikwemo kari akantu kari kanyuzemo ko gutakaza match ebyiri, gutsinda match away, gutsinda muri Vare ga Tottenham, kongera kuri Libiri ngo ndirimo ngo London is red, kongera kwishimira kwitegura amakipe manini ga Chelsea bafite iyo win, probably ni byiza. Kavuga yuko rero icyiza kiruta ibindi byose kuri Mikel Arteta yakweye ibisomo. Njye nicyo ni nayo envelope y'ibi bintu byose. Kuba Arteta ubwe yavuze ngo hari abakinnyi bashije noneho kubona uko zakoresha, ubu nta guhegeka, mwajyaga mumushinja guhegeka, azajya yipanga igororotse. Wabwana wakazungu Creve, ubu nta bibazo byo kuvuga ngo ntiyabanjemo, yagombaga kubanzamo, yabonye abakinnyi beza afite azajya babanzamo. Hanyuma ibindi bantu b'Imana ku cyumweru saa 12 n'igice Arsenal irakira Chelsea match ikomeye. Babwiza ukuri Jeri naho ndi kubara cyane ku ibintu bikomereye. Match ya Chelsea na Arsenal ifite ijambo rikomeye cyane. Ni hava isigaje match 9 nubwo hari biya Man City. Niva kuri Chelsea idatakaje bagenzi zatangira kuvuga ntibyibura ibintu biri gusubira mu murongo. Reka dutumike tugaruke mu kanya tuganire no kuzindi ngingo.